Reka nongera mbifurize igicamunsi cyiza umwirose mu cyo utandukanye tugarutse makuru akomeye cyane amakuru tujye kuba turi hamwe byinshi cyane na makuru rero avugwa kuri kibino kibuga kimirwano bundi ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo tujye kuba turi hamwe byinshi bitandukanye adere ku mutwe mvuye turakugeza kuri ngo uri gukora agatendo cyangwa se uri kwirukansa ndetse uno gucucuma ingabo z'abazarendo ndetse n'ingabo z'abarundi ndetse n'ingabo za Fardc na Byayikomeranye rwose bari bamanutse ariko ubu ngo bari guhabwa ikintu cyitwa isomo bakabora aho bahungira cyangwa se bacarira kugeza kuri ngo biravuga ko umutwe mvuye turamaze kwangiriza byinshi bitandukanye muri imirwano n'ubundi yazindukiye muri territoire ya Masisi mu bice bya Matanda muri bice n'ubundi natugiye kuba turi hano ni bice byinshi rwose haje kuba haberamo imirwano muri za nteko muri za hage ni za ni kanya muri nyakajanga nyakajanga naho rwose harimo imirwano ikomeye cyane urumva nk'ibisanzwe bahise bumva ko n'ubundi ne mugenzi wanje ariko bwana Corvis ubwomba kwivugarega nk'umuntu ufite uje n'imyuka myinshi cyane urugamba rwakomerega barabizi rwose amazina yanjye yo barayazi ni Corvis cyangwa unyite rokete cyangwa torpedo ariko ibyo breaker ariko ibyo bya torpedo wabikwe he aha abagabo tuba duturika mu mazi mu kirere ku butaka hose hose tuba duhari ubwo rwo imirwano yaje kubiba mu bice bigiye bitandukanye kwari ubivuze no mu bice byashasha yaje kubigerayo azabwira amana aho hose imirwano imeze nabi wa mugaba imeze nabi rwose tugiye tumurumva ko tugarukanya makuru menshi cyane tuze kwa tubabwira umuntu wa zarendo ngaraha kubitwe bidasanzwe no M23 ngo mirataka mu buryo budasanzwe adore ko nubundi ishaka kuba yafata umujyego mu misiri imbere ariko ntagaraka kanya nkuko twakomeje kugenda tubabwira gusa rero ko bawufiteho barawuzengurutse barawufite ariko ntago bashaka kwita bataka umujyego mu akakanya bataramara kwigera bice mu bimwe mu bice bitandukanye ndetse nangazabwira amana hari kubera ikintu cyitwa imiripuko ku muhanda wa N2 rwose uyu muhanda ubundi werekeza zagoma barashaka kuba FRDC yabyutse imanuka n'ibikoresho byayo birimo bya BM21 rwose baramanuka dore ko nubundi ibi bitwaro bya BM21 bamaze iminsi baguze ibindi byinshi cyane mu gihugu cy'u Rusiya warabibonyeje ubundi kinshasa nabishyize ari muri grupe abantu barabizi barabibonye ni igikoresho ariko ikibazo kirakoreshwa nande nibakizana inare za sarangwe zita ya kizane ahanga rero uwitwa General Sultane Makenga ari kuyobora urugamba akoresha n'ubundi drone ndetse aya makuru bayamenye hakiri kare cyane rwose mbere yuko urugamba rutangira cyangwa se mbere yuko bazarendo Fardc ndetse n'abambari bayo barimo Black Hotel yari yamanutse ndetse na n'izi ngabo z'u Burundi za Fdnb nazo zari zamanutse Fdnb nayo yari yamanutse bose bari bakozanye ijo baravuga ati tumanuke mu bice byose twatekere rimwe kugira ngo twigarure ibi bice dore ko n'umuntu mu mujyi wa Goma byagaragaye ko umutwe mvetra urimo cyangwa se wamaze kuba ukanagizamo ibirenge byayo wateye amatako nimvuga ngo wateye amatako abantu byumvise ubu ngubu noneho buriya wende cyatumye baba nabuze ibikorwa by'abaturage kuba byaba nibwo bari bafite kandi turabona ko noneho ibikorwa bitangiye kugaragara uyu munsi rero aba ntabwe mu 2023 ribwe gere ibangamira abisilamu rwose baraza kurira ID yabo bameze neza ntabwo yabahungabanya akiretse ko wazarendo ubunda bari mu bira bice bya kiwanja ariko so urambwira ngo bari mu bice by'ishasha baraza kuhirya neza warya uri kumva umana abari bwera mana no za Minova urajya kurya wumva urusasa uri gucaho nyine ikibazo ni FARDC n'abambari baye bo babyatse bagaye bitera ntabwo yigeze igaba bitera ubwo rero iri kwirwanaho kinyo ubwo rero ntabwo tubuze kwa turi twenyine bwana Corvis ngiye kwakira mugenzi wacu yarambiye ngo mukatu mpamagara ingara bari tayare kandi ko twamufatisha amakuru kubera abayibereye noneho ku kibuga kimirwano noneho waba yafite gatanu kuri gatanu cya full package ndeka turebe rwose mushyireho batubwi ibi byose bibice bigiye bitandukanye za nteko nteko ari kwishanga rwose ari kubera ikintu kimiripuko bwana Eddie wirwe neza ubu ngubu ntabwo ari bwana Eddie cyaboneka batabyumva ubu ni bitmlife ubu ama ingano do ubu ngubu nawe wagiye kuvumba cyangwa watumiwe ubuzina avuze ntabwo yaryibagiwe harya ngo nindera Yego rwose nje ntago nasha kurisubiramo ayo mazina rwose reka twigarukiye ku kibuga kimirwano aha mu Rwanda gusa icyo twakubwira nuko kwiziza bimeze neza cyane rwose abantu bameze neza bari kwiziza mu buryo bimeze neza wenda mbere ko twagaruka ku kibuga kimirwano cyangwa se ngo tugaruke kuri byinshi wanzuka tubwira ubundi aho ngaho uri kubona abaturage muri ibyo bice uherereyemo bari kwiziza bate cyangwa se mu bice wabashije kumenya amakuru yaho niyo waba utaherereye ariko wabashije amakuru yaho kuri izo mboni nazo ziba ziraho ngaho muziranye cyane ukwemera n'ukwemera nanjye manabuze icyo mvuga nawahagarika nawabihagarika babyizije mu buryo bwiza mu masaha y'urukerera cyane bagiye
bagira uburyo babikurikirana ngira ngo kugira ngo muze no kubyumva neza na kimwe giye natsiga yewe babanje kuba ku isaha 11 za mu gitondo babikoze mu masaha ya kare y'uburyo babikurikira nyako bikwiye nyine nibyo ngiye gusa naho mbagarukira ubujya mana akurikiye cyane hari ikintu cyangwa kika mu buryo bworoshye gutyo gusa wenda ntabwo ijana ku ijana ariko mba mbizi ariko nanone ntabwo ntabwo umunsi nk'uyu wa Idrifidr rwose ushobora kuza ntabwo ushobora kunshinga uko byagenda kose nibinkundira ok reka ngende mbabwira uburyo bagiye babikora mu masaha ya kare babanje koga mbere yo kujya ku gusara irayidi bambaye neza ku munsi w'irayidi bajya kurya itende mbere y'iswara y'irayidi kugenda rero n'amaguru ugiye ahakorerwa iswara y'irayidi iyo ni imigenzo yo ku irayidi ubwo ndi kubabwira bahise bakurikizaho gukuza ala ubwo ni kuva uvuye nyine mu rugo kugeza iswara y'irayidi itangiye habaho ni no gukorera iswara y'irayidi ahantu hitaruye hatari mu musigiti hakabaho kumviriza kubitubangura ndetse no kwifurizanya irayidi nziza nabo n'umugenzo bakira bakanagira bo banahindura inzira banyuzemo bagiye ahakorerwa iswara y'irayidi ntabwo ariyo bongera gusubiramo batashye hanyuma umugenzo wa nyuma ni iswara ya laka ebyiri mu rugo aho nyine biri bubere uvuye gusara irayidi niyo migenzo rero iyo migenzo yose uko ari icumi bayikoze kuri uyu munsi ubwo nyine imyemerere iba ari imyemerere ni uburyo budasanzwe bwabo ntabwo umuntu wamaze kwiyumva bikira ngo kimukuramo biba byoroshye rero byagenze neza ku bayisilamu irayidi nziza kuri bose areka wenda twese twigarukira ku kibuga kimirwa nta gutinda ubwo ngubwo abantu baba babyumvishe nyine ukuntu ibintu biba bimeze aho ngaho reka twese twigarukira ku kibuga kimirwa tubwire byinshi bitandukanye k'amakuru ari menshi cyane mu bice bya neko ngo imirwano imeze nabi mu bice werekeza za masisi naho ngo imirwano imeze nabi muri za matanda ibintu byose ngo byazambye ngo n'ubuce mbona ni bwinshi n'ubuce bwinshi bwa imirwano ariko tuze no kwikoza bwera mana aho ngaho no muri masisi ngo uriya muhanda wa N2 barawushaka kuba ibi nabwiza yego mwe murabivuga murabizi mwe muramura aho ngaho nyine mugategereza amakuru ntabyo muhamuze ariko reka tubabwire ukuri kuba kwabaye yari imirwano idasanzwe yabaye mu duce dutandukanye narakanayimbonye karantungura nabonye nigeze kubona reka maze nkababwireho muri aka gace ka Nyakajanga nigeze kubona umwisilamu abandi bari kurasana ibintu bikura bidasanzwe ajya mu musigiti ajya kwisengera ntabidasanzwe anyura mu muhanda bari kurasaniramo ajya gusari irayidi kanungwe karanasa cyane nibajije se ntabwo ari kumva kandi aho abandi bahungiraga we siho yagiye yakoze ubusane anyura mu muhanda hagati aho mbega nyine bari ku Rugamba bamwe baba bari hirya abandi bari hakuno abandi bari mu makaritsiye ubu noneho yabuze umuhanda urimo ingabo anyuramo yunamye ajya gusari irayidi ni akantu kanungwe cyane ariko nyine mu duce twa Nyakajanga ndetse na ntego hafi ya Kabaya ku gice gihuza Matanda na Masisi aho ngaho habereye imirwano idasanzwe kugeza kuri ubu ngubu ni Wazalendo n'ubundi na Fardc batangije imirwano ariko nyine M23 yirwanyeho igerageza no kurwana ku baturage M23 nanashima uburyo barwanyemo iyi mirwano kandi mbona ko bari buze kwitsinda mu masaha ari imbere kuko iyi mirwano iyo iresa naho igihari kugeza magingo aya ni nako kandi no mu duce twa Shasha na Bweramana aho naho habereye imirwano idasanzwe ikiri kuba y'ingabo za leta na M23 ku muhanda wa N2 ufitwe n'izi ntare za Sarambwe n'ubundi niho barwaniye mu gihe n'ubundi hari hashize iminsi itari myinshi cyane hatumvikana imirwano muri ibi bice bitandukanye bya Kivu ya ruguru aha ngaha n'ubundi muri Shasha ndetse aha ngaha muri aka gace ka Bweramana n'ubwo hagiye humvikana ibisasu bike ariko byibuze hari hashize iminsi hari agahenge rero imirwano yongeye kubyuka niba ari uko ari ku munsi ku itariki icumi Fardc rero yagiranye habaye imirwano idasanzwe muri teritwari ya Nyiragongo aho
abasirikare bayipaze bagiye bica mbega sinzi uburyo nabivuga bagiye bica badatoranyije ariko byibuze twashimye ko M23 yari iri hafi rero iyo mirwano yari imirwano idasanzwe mu buryo budasanzwe iyo sinzi icyo yahamuraga sinzi niba ku munsi w'ejo hari ibyo nababwiye ndababwira nte uko bimeze kugeza amagingo kuba M23 yaratuje bigeza hari ikintu baba bari gutegura rero izo operasiyo ntabwo ari operasiyo za M23 abantu babyumve ahubwo ni ubushotora bwabayeho bwa Fardc yashotoraga M23 ndetse n'izi ngabo za Wazarendo n'ubundi zashotoraga M23 niko gufata iya mbere M23 igerageza kurwana ku baturage ariko mutegereze igitero karundura cya M23 mu minsi iri imbere ntabwo kiraba Ntabwo kiraba aho ngaho hari amakuru yo kutubwira ati hari mu gace ka Bweramana rwose kuri muhanda N2 bashaka kwigarura n'ubundi uhuza Sakina Goma barashaka ngo ko bawigarura kugeza kuri munsi ariko ngo biracyagoranye cyane ngo umutwe mvuye turangura batimbuye ku rwego rwo hejuru ngabo bazendo barahaguye na Fardc ndetse n'ingabo z'u Burundi razo bari gushaka kuhisubiza bari guza barwana bashaka kwisubiza ibice bagiye bamburwa ariko kwendeho bakubiswa n'urumva gusenya bahise biruka nta nubwo bongeye kugerageza ariko muri utu duce twabwira Imana impamvu bari gusa naho bagerageza nuko abasirikare benshi bari gutegura operasiyo ntekereza ko n'izi ngabo 500 aba basirikare bagera kuri 500 bari gutozwa bashobora hari icyo bazafasha urugamba niruza kuko nkangaha impamvu ba batewe ngere ngabo za Mazalena ndetse na FRDC nuko hari hari abasirikare bati ubwo bibaze ngo niba aba benshi niba abantu batabashije gutimbura abo bake niba aba benshi bo bihaza kugenda bite ubu rero ntekereza ko muri aka gace Bweramana ko karacyari mu biganza bya M23 nta n'undi uri buze gushobora kubasimbura kugeza mu ngingo niba ashaka ko bakoresha intwaro nini abo muri M23 bakubwira ko biteguye kuzirwanya izo ntwaro nini Ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye aho baranakubwira yaba ku ngumi naho baze bagemo yaba ku ntwaro no naho baze rwose barishoboye yaba ku bitwaro binini naho ngo nta kibazo noneho ntabwo bakibitinya mbere babikoreshaga kuko batari bazi uburyo nyine bari buze kubirwanya ariko ubu ngubu ngo nibashaka bazane indege za z'intambara zisanzwe uragira uti no ku ngumi no mu migeri hose baze usibye se muba mutabizi ugira ngo ku migeri wabakira aba intare za Faransa ariko ngo nishasha ngo habereye nanone urundi rugamba yego ishasha na habereye urugamba rudasanzwe nibyo koko abahaturiye nibo bavuga ubuhamya rwa naho kuko yari imirwano nayo idasanzwe noneho yari umupiririzo y'amasasu barasa umupiririzo inzi niba wenda mubasha gusobanukirwa umupiririzo ni nani stop kurasa badahagarara yego yake ndumva noneho utana rwose wamaze kugenda ubimenya ni ukurasa umupiririzo rero nkuko wabibonye uhagera sinzi niba hari aho wagize amahirwe yo kubona barasa umupiririzo narahabonye numva ubwoba buranyishe wa mugabo wagira ngo mwumva ari nk'umuziki uri gucurangwa burya umupiririzo barasa umupiririzo urareba nawe ukavuga ati noneho iyo uramutse weguye amaso urebye mu kirere ibishashi byo byonyine byagutwika wenda bwana Edi tugira ngo tunakure ugire byinshi ukurikirana watubwira kuri iki gisasu biri kuvugwaho ngaho n'ubundi ngo barashe n'ubundi aho ngaho muri Bweramana cya BM Igifaru cya BM21 ngo ni sinzi ngo uburyo bakirashema ariko niba amakuru mfite nuko ngo kitarashwe cyose Igifaru cya BM nibyo koko cyari igisasu kiremereye na bashije kubona amakuru menshi ahubwo mbere na mbere ahubwo wakambwiye ayo uzi kugira ngo muze nayo nabwiwe kuko ndamutsemereye kuyanabwiwe dushobora kuza kutavuga bitewe no kubiba cyangwa ko habaye ariko nkurikije ibyo babwiye nshobora kumenya niba wowe ari we waba wabonye ibi cyangwa se waba wabonye ibi nibyo ntibiribyo ni uko amakuru mfite ni uko ngo bakirashe ahagana ku ipine ryacu rwose ngo ryongeye kuba ngo amapine agera muri abiri niyo ngo yatobotse ngo kugenda biragoranye cyane ngo kiri kurasira hamwe
nimba ngo babonye batangiye kukibona kigira ubona kiri kugeza kitari baranze kigenda kigana hirya kigana hino ariko njyewe icyo nabashije gukuramo koko cyarashwe icyo igifaru cy'abo bagabo cyarashwe ahubwo bagerageza bo banze guhagarara kuko baze bari gutinyisha ubuzima bwabo kitose nabyumvise ariko n'ubundi aho guhagarara narazagarambye zakumerera nabi ahubwo reka twiruke tugerageze tugitware no kugenda n'amaguru kuko ntabwo bari babyizeye reka dukomeze tugitware hagataho bitaza kutuviramo ingaruka sinzi uburyo basi kugera ahantu kuri bariyeri y'ingabo za Fardc nibwo bahise basa n'abasohokamo bagisiga mu nzira bakina igiti nyine zimwe bita gukina igiti kugira ngo bitwara bwize sisiteme ya nyuma nawe yigeze kuyikoraho akihagera wacyumva kujya mbere arabizi yanagusobanurira bishoboka kugira ngo ni ibintu biba bidasanzwe nyine umuntu aba agomba kumenyera ariko rezo ubwoba ahantu bagukura ngenekereza ko umusirikare ibintu aba yaranyuzemo yabigikoko yakabaye afite ubukana bwo guhangana n'ibyo ngibyo. Ndeka wenda bwana Edith tugushimire kuri aya makuru duhaye twe turacyari muri studio hari byinshi tukiri gukoraho ubwo turi bwongeye kukuvugisha amasaha ari imbere izo ni update n'ubundi twari dukeneye. Wenda dusoza Edi turi kumva ngo uriya mugabo ngo Tshisekedi. Yego. Ayo mazina sinashobora kuyasubiramo ntirumi ururimi. Turi kumva ngo uriya mugabo ngo Tshisekedi ngo ararwaye ngo kandi mu ndwara arwaye ngo harimo n'iz'akanyabugabo. Ararwaye kuba arwaye ngo mu gihugu cy'Ububiligi ngo ubuzima buri kumucika. Reka Edi. Ndakumva speech yo buryo bavuga ngo iyo baro irimo umwuka ukayijomba agashinge rero nawe umwuka wabaye mwinshi nyine ukajomba agashinge ariko reka tugushimire bwana Edi abo mwomeretse ariko batekereza ko bigendanye n'ubuzima ibintu bijyanye n'ubuzima nzi byaba ari ukubera umubiri urakoze cyane Edi reka tugushimire ngo turi bwongeye kuvugisha mu masaha make ari imbere yego nta kibazo bwana arazo urakoze cyane yego arabyumva neza ku bwana Kurovisi ntago byoroshye kujya kimirwano ntago byoroshye ku kibuga kimirwano mu bice bitandukanye ubwo rero bari kubyumva aho bitazanya akajanga agiye aduciramo ku mayange ariko natwe twagira kandi twongeraho nko mu ishisho ry'abasesenguzi natwe turabona ko rero kuri uyu munsi n'ubundi mfite ayandi menshi cyane rwose ibitero numvishe oreya mu Oriya Edi adafiteho neza cyane ugereje kuri iki gifaru iki gifaru ntabwo afiteho menshi cyane ariko witwa Mpenda n'ubundi kwa kabari muri bya bice nabo bitandukanye yaje kuba yameza neza cyane n'ibyo ngiye kuba n'abasobanura najya ngo numve wenda ko Edi yaziho byinshi cyane wenda sinzi niba Edi uyu munyamakuru cyangwa simboni yacu Mpenda niba ari buze kuba dufata kuko yambwiye ko nawe agiye kwizihiza n'ubundi idiri fitiri y'abisilamu n'ubundi ubwo reka ngerageze kumushaka ku murongo wa telefone numve ko n'ubundi yaza kutwita ubwo nata twita nyine turibuze gukomeza n'ubundi tubabwira byinshi yari yamaze kumbwiraho upfa kumubona noneho Mpenda we byaragoranye bwana Razo ashobora kuba ari muri zone iri very dangerous kuko niyo tuvugana iminota ingahe akahita avuga ati ngo arangaraje akoresha message zo kuri WhatsApp cyane WhatsApp rwose urumva ko uyu mugabo ntago ari kudufata ariko buratu ubwo ngiye kugerageza nibiza kudukundira gusa ngiye amakuru n'umugi yari amaze kuma kuri iki gifaru n'ubundi cya BM21 n'igifaru cya Fardc ariko cyakirimo ingabo
n'ubundi za Sadec ndetse na Fardc bose bari bari hamwe urabizi ko basigiye bataka bari kumwe akenshi basigiye banakoresha intwaro zimwe cyangwa se bakanazihinduranya rero bari batatse n'ubundi bakoresha iki gifaru cya BM21 bataka muri aka gace ko muri Bweramana abashaka kwigarura uyu muhanda wa N2 ariko nayo ubyeje kubakura cyangwa se nago byaje kubahira kuko umutwe wa Mvetara ruri tayari uyu muhanda gana kuruvisi barushaka hasi hejuru bashaka ko byibura bafata uyu muhanda kubera ko uyu muhanda ariwo werekeza za Goma kandi Goma imerewe nabi Goma ikabiri mu mazabira barashaka byibura basunike bapuse mu 2023 bayisubize inyuma urabona ko yamaze kugo utuduce tuzengurutse Goma ari nayo mpamvu rwose babona ko bari muri zone very danger cyangwa se zone mbi cyane kuko umuntu yakuzengurutse akagukupira imihanda yose hari n'utundi duce nabonye yagiye ifata duhana imbibi n'uyu mugi hani bamara rero gukupa niyo batarwana aba ngaba arimo imbere bakarwana ibikoresho bizabashirana ibyo kurya bibashirane none igihe kigere mu 2023 ibakoresha ikishaka abari mindani zakupa connection naba nabaturuka hakurya bayizanira support ibabuzi kinjira n'igisohoka urumva rero niyo mpamvu kongere kurwana hasi hejuru iri kurwana umuhenerezo kugira ngo irebe ko yagira imihanda imwe ifata yajya icamo support iki gifaru rero uyu mupenda rero waje kuba ubimbira neza yambwiye ko iki gifaru buryo bakirashemo mvutse n'ubundi bari babyutse bayataka muri ibice bya Bweramana musha ishasha ndetse ni ibice byinshi cyane rwose nangaza matanda matanda wabona ko yegereza mushaki matanda ubundi yegeye mushati ndetse na shekatiti ibyo bice bya shekatiti haraza hafi ya za mushaki nubwo ubona ko irimo akagenda ariko nayo yegera aka gace ka matanda buriya yuvuye matanda uhita utambika ukerekeza ahantu bita mushaki uvuye mushaki cyangwa se uri kuva hano matanda werekeza ugisa nk'ujya mu majyepfo ya matanda ubu tujya mu gace kitwa shekatiti niyo bwose byaba bitari hafi yago ariko nanone utambitse ukomeje kure cyane wahita n'ubundi werekeza mu bindi bice bya bihambwe n'ubundi urumva ntago byoroshye wenda reka twigarukire kuri iki gifaru uburyo cyarashwemo umutwe mvetara babyutse babataka n'ubundi muri bwa buryo bari kuwataka ariko nawe uza kubagotera hagati muri bwa buryo usigaye gukoresha bwo kurwana no wabazengurutse mu buryo bwa sekire n'ubundi none wabazengurutse none iki gifaru za kukira sa amasasu menshi niko gutoboka amapine yacyo hafi ya yose amapine hafi ya yose rwose mupenda we yambwiye ko ari amapine agera muri atatu ariko urumva ko ediwe ntago yabasha kugenda n'ubundi urumva imodoka yapfumutse amapine atatu ngo we tuyikorera depanage urabizi roziriva amapine ya roziriva aba ari nk'abiri icyarimwe urumva rero ntabwo kiri buze n'ubundi gukomeza gukora kandi biriya bintu bigenda ahantu hakomeye cyangwa se haremereye cyane biba bigoranye cyane kugira ngo uhita ugihindura kiba kiremereye n'ibipine byacu bigoye kubikora kandi wumva n'isasu uri kuri ku mutwe icyo bakora ni ukukivamo ukiruka ahubwo iki gifaru bataza kugitabara hakiri kare cyaza gufatwa kuko nabonye kiri kuvugirwaho amasasu menshi bakomeza kukirasaho abakirimo baraza kugisiga birukanka nk'ibisanzwe ubwo rero mushobora kuza kumva nimugoroba intare za sarambwe ziri gutangaza ko zagicakiye kandi zo kubera ziriwe zamaze n'ubundi kwigarura ko gace zahita zizi zishyiramo andi mapine zikagicyura n'ubundi bunagana nuko itazigicyura bunagana ako yako n'ubundi urabona ko ibintu bwana korovisi byamaze guhindura isura byakomeye mu cya gihugu cy'abaturanyi cya Kongo bimaze iminsi hari agahenge rero urumva ko ariko urugomo rwarekeye nko ku munsi w'ejo wabonye wa musirikare wa Fardc warashinga zaturanye twavugaga wenda urugamba head to head bahanganye ariko intare za sarambwe ntabwo zaherukaga kwambikana gutya vis-a-vis barwane ariko Kongo yo wagira ngo itari kwica ntabwo baba batuje cyane amahoro bagira ni amahoro bagira n'ubundi niko bimeze baje kuba bataka mu buryo budasanzwe hano za Nyakajanga ndetse na za Nteko hafi ya Kabaya rwose baza kuba bataka ni groupement ya Matanda nkanga tumaze kubabwira rwose niho baje kuba bagira gutya hani muri Matanda niho baje kuba bataka ariko umutwe mvetara baje kubagira gutya urabakubita ku buryo budasanzwe cyangwa se urabatimbura wabahaye isomo wabatimbaguye izinare za sarambwe murumva ko zanarekepe imbaraga nyinshi cyane muri iyi minsi yariciyemo hatabimirwana ikarishye urumva ko kuri uyu munsi bafite fresheri zose niyo mpamvu bari gukubita umwanzi koko bakamwihaniza biragaragara ko kuri uyu munsi n'ubundi Kongo iri kwikoza byose mirasaza imigeri nta kintu iri buze gukora kuri mu 2023 birarangira n'ubundi bakoze wa mwitozo wabo nk'uwo bwana Edi atubwiragaho kwirukana
Mbyango ibyo rero gusa rero iki gifaru cyo kiri mu masa birareka twigarukire rero ku mirwano bundi iri muri aka gace ko muri za Nyakajanga naho rero umuntu twemvuye twatangiye isomo bwana Corvisi abagera muri mu munane babasarendo bari hasi abasirikare b'u Burundi ariko nanone bongeye gucucumwa abasirikare b'u Burundi rwose abo ni babacucu me rwose n'imigambi bafite iwabo mu gihugu nayo n'imibi imibi rwose ikindi twabwira nuko wazarendo muri bwa buryo bwo kurwana iracyari kurwana yitwaje imihoro no bafashe systeme nk'abarundi ariko bari gukoresha imihoro n'u Burundi bwaguze imihoro aba bagabo ibi bihugu bikora ibintu bisa fotokopi usurafata umuhoro ujye ku muntu ufite imbunda uramwegera yatakurangije ubwenge bwabo buracuramye wagira n'ubw'umwana w'igitamba mbo urazana umuhoro urajya kugera ku muntu uzamutema afite intwaro Tereka kubikora abaturage naho bundi n'abaturage ntago wabikorera umusirikare. Kandi twarabibonye kuvuga ku muturage ni nkaho buvuze n'ubundi mu 2023. Nago akata ku muturage ngo igume yagaza aho ngaho nago sho. Ubwo buyihamagariye none hiza yanarakaye kurusha uko wakata ku musirikare. Noneho Monisco nayo ikomeje nitaka gutaha ko mbona bari maze muri ko n'imihanda bayigabije bari kwerekeza hera harimo barataha abangaba n'abashinwa barasuhuka abashinwa bo bari bababwira ati mugomba kuvanga abanje abahinde habaze abahinde abashinwa niho batahiwe ariko yari abihugu byo muri Aziya ko tubona ari byo biri kwibandwa gutaha urani byaba byakuyemo gatubutse gukora magatubutse n'ubundi bagakuyemo kirega kera uribuka ubundi barabashinwa barimo bantu bazi ubwenge bw'amanyanga menshi cyane zare niyo bakoze ikintu bakora pirate yacyo bagakora oje na pirate bakora pirate ubundi baravuga ngo nta mafaranga asubizwe inyuma zana amafaranga ufite turagukorera igifite agaciro nk'amafaranga ufite abangaha rero mbigiye kuzana muri kongo gukora imihanda none itaka bacukuye bakajya baripakira bakaryana mu ndege ngo barimo barabakiza umwanda ariko se iryo taka uraryarimo amazahabu njyabaga bari banabimaze kubibona gusaba ku ngoma ntago bari bazi ibyo aribyo ubwo rero barapakiraga bo none bagataka gusara imvumu nta no gutekereza izo mpuhwe zo kuba kizo ibyo bitari bumbyemo amatafari se ngo bayubakiremo amazu abatishoboye hari akari benshi icyo bakoraga rero bari babibaze babona sisiteme ya Kadafi niwe waje gukora imihanda hano i Kigali akubera w'igihugu cye kibamo ubutayu cyane akajya ajyana ryataka mu ndege akadukora imihanda akajyana itaka karimena mu butayu birangira habaye ubutaka bwa nyabwo bwo guhinga ariko nago nizera ko abashinwa bo babuze bafite ikibazo cy'ubutayu oya ubutaka nago cyari ikibazo ahubwo bo bashakaga ibintu bya zahabu bajyaniragamo n'ibirimo n'ibyo babucukuyemo byose akabashinwa ariko Kongo barayisahura koko mega n'uyu mugabo Cisekedi ni ubyitera urose wowe wafata igihugu kakigabiza abantu mu mahanga yose reba ibihugu biri hari aho byose ukuntu bingana buriya Monisco tuvuga ibihugu byo muri Afurika byaje kuyifasha bya Tanzania nahe ariko noneho Monisco yo ibihuriyemo ingabo z'ibihugu byinshi cyane bitandukanye zoherejwe n'ibihugu muri uyu muryango urumva harimo abayinda abashinwa abanyamerika bongereza ni benshi urumva rero buri umwe bari kuri misiyo y'igihugu kiwabo ahubwo ati wowe genda ukore gutya gutwoherereza undi gutyo urumva Kongo bayigabije amahanga buriya bazasheduka ari uko imitungo bayimazemo igihugu bagisige cyambaye ubusa ntabwo byoroshye mbere bukomeze kugorana muri iki gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko bwana Corvisi n'umundi ndabona amasaha yagiye wenda twagana ku musozo ariko icyo twabwira abantu nuko hano muri Bweramana rwose urugamba rwo rwacyakomeye cyane urumva abazere nibo bari gupfa ari benshi cyane gusa ntago ndamenya imibare yindi ku basirikare ba Fardc niyo numvishe ko batarakorwamo ndetse n'ingabo za Black Hawk nazo zamanutse ku rugamba ariko ingabo z'abarundi wo umwe niwe wagiye hasi mu munani bazendo bari hasi ndetse n'abagira muri batanu ba Fdrl bo bari hasi urumva ko rero nago byoroshye umutwe mvitse ukomeje kugenda utanga isomo baramaze iminsi batataka baramaze iminsi ubona ko bashyizemo akantu k'agahenge ubundi kuva hafi kuresha eshatu kuri zirindwi masaha y'umugoroba nago bintu bya kuba kuri zirindwi ubundi ntago urugamba rwe rwakaze ariko
kuva kuri zirindwa ariko hari intambara ariko byari ibisasu biri guturika rimwe kigaceceka ni cyagiye wumvaga ngo baturikije ngo abasirikare ngo bagera muri bane b'ingabo za Monis b'ingabo za Sadec mukandi kandi kumva ngo baturikije ibirindiro bya runaka mukandi kandi kumva ngo babifashe ariko nta mirwano ikaze ari urugamba nyarugamba ngo bahangane kuri zirindwi nta mirwano ikaze yabaye nani yabaye nako hari agahenge ahubwo no ariko ni bya urugomo ndetse n'ibituri ko yiriwe havugwa inkuru gusa zuko Tshisekedi aje mu Rwanda ni byo biriwe babeshya abantu hari yabo muri Kongo ndetse nira televiziyo rwose y'i Burundi y'ububirigi ya TBF rwose no koko rero ibintu bimeze bwa rakorvisi reka tubigane ku musozo tuzuze kugaruka mu kanya gato tunababwira nandi makuru menshi atandukanye ku kibuga cy'imirwano aho bigeze kanatwe tujye kurebaho twafutura tuze kugaruka mu kanya dufite imyoka yego